Hello guys, mumeze neza? Ndabasuje mwese aho muri hagiye hatandukanye, nsuje abanyarwanda bari mu Rwanda, nsuje abanyarwanda bari mu mahanga, nsuje abarundi by'umwihariko ndabasuje cyane kandi ndabakunda, nsuje n'abantu bajya bareba ibiganiro byanje bakabampa ibitekerezo, ndabasuje kandi ndabakunda, ndabashimiye. Uyu munsi rero ntabwo ndi njyenyine, ndakeka nabazaniye umukobwa mwiza cyane, ubwo turi kumwe tuzakomeza gukorana tugenda tubaganiriza tubasusurutsa. Mu kanya turamureba anatubwire ukuntu tugiye nyine atubwire ingingo y'umunsi tugiye kuvuga iki, mbega abibona gute, aho umuntu ashobora kumubona handi hatari ahangaha kuko afite nayo ibikorwa byinshi bigiye bitandukanye agiye agaragaramo. Turaza rero kumubona hanyuma tuganirize, kandi ndizera yuko mutari buze kwishwa n'irungu. Turahari kugira ngo tubaganirize agati gaturike. Murakoze cyane. Ndabasuje mwese mwimunikiye, ndabasuje aho mukurikiye, sinundi turi kumwe uko mubibona, twabasuje mwese mukurikiye yicano yacu Josiane Mwiseneza official. Rero reka tumwakire atubwire nyine abadatwibwire tumenye, atubwire aho dushaka kumusanga naho nyine twamubona handi, hanyuma twita dukomeza n'umunsi tubaganiriza. Ni karibu. Yakoze cyane. Nanjye nitwa Tesi. Yani wakoze kunyakira kandi ndizeza abantu badukurikiye ko nyine tugiye kubakorera ibintu byiza kandi bifite innovation. Ubwo noneho turakwakiriye, tugiye no kwita tugukoresha, nogiye kutubwira byose, hanyuma abantu badukurikiye nabo batubwire uko batubonye, batubwire byinshi cyane muri komenti. Yewe nawe afite nyine igitekerezo ashaka kuduha nabo baca inbox tukaganira. Okay, topic y'uyu munsi ni relationship cyangwa se umubano nyine apana wagirana n'umukobwa ku mukobwa cyangwa se umuhungu ku muhungu. Tugiye kuvuga nyine ku makouple y'umuhungu n'umukobwa. So tugiye kwibanda cyane ese relationship y'uyu munsi ihagaze gute, ni izihe mbogamizi zirimo, ese zakemuka gute, dufatikanye turebe. Kandi namwe tubaye ikaze, ushaka kutureba ukaba yagira icyo wandikamo. Njya mbikunda cyane, hari abantu bagenda bandika munsi bati njye mbyumva gutya bigenda gutya. Urumva buriya nyine muri comment mushaka kubwira njye mbibona gutya. Se buriya Josiane, wowe ubona imbogamizi cyane hano hanze muri relationship, wowe imbogamizi ubona muri comment cyane kuri iki gihe hasigaye hari ibintu byinshi, ugasanga umuntu nyine niba ari iki, ugasanga nk'umukobwa wenda ati nk'abatipe nka batatu, noneho muri abo ngabo wenda afite uwo akunda, abandi bo ni ukubarya amafaranga gusa. Ego. Noneho kandi hari n'udatinya kubivuga ati none se ugumva nakunda umuntu umwe. Ako nanone kimwe nk'uko habaho n'umuhungu ugasanga aravuga ati njyewe ntabwo nabasha kudetinga umukobwa umwe, nzajya ndetinga abakobwa batatu cyangwa se batanu. Ikibazo rero nuko biyo bari kumwe amubwira ko ari we wenyine rwose nta wundi pe. Ugasanga neza niba ari umukobwa, umuhungu aramwemeye neza ati basi rwose ndagukunda, nta n'ikindi kintu. No, buriya bivuze urebye ikintu cyo gutendeka cyangwa se cyo gufata, ugasanga urafatafata. Iyo ni imwe mu mbogamizi iri hano hanze. Ugasanga umukobwa akundana n'abagabo bubatse bagera muri babiri, afite abasore nka batatu, nyine ugasanga urebye icyo kintu cyo kubeshyanya hano hanze mu mubano kigiye kiganjemo cyane. Ikintu nibaza, abagabo bubatse buriya iyo ukundanye n'umugabo wubatse, mbega vizo y'urwo rukundo rwanyu aba ari iyihe? Urumva uwo mukobwa nawe ntabwo aba akunda uwo mutipe cyangwa se uwo mupapa atekereza ibintu bya mariage, aba ari gutekereza kuvuga ati amayo mafaranga amikiya. Ariko hari n'abahungu banabyemera bati genda wowe ukundane n'ikigabo, urumva ariko azane cash. uwo mutipe ntabwo aba agukunda. Ngiye kumwumva ninde mutipe wavuga genda uzana amafaranga, ugende uhavinge sex n'umugabo uzana amafaranga? Nuko n'ubundi uwo mutipe nta hazaza bakubonamo cyangwa se nta kintu rwose ajya guhereza cash, we nta kibazo umuhatekeye, aguhereze cash uzane. Ariko nanone nanjye ntabwo nibaza urukundo rw'umukobwa n'umugabo wubatse, kandi abagabo bubatse ntabwo batinya kuvuga ati njye mfite abana banyamurangana. Ubwo bibaho. Noneho kwejeje none reka turebe ku bantu usanga badatendekana. Noneho babaho abantu bagasanga umutipe ari gukundana n'umukobwa
kumwe n'umukobwa uri gukundana n'uwo mutipe Akenshi- ariko nabo bagira imbogamizi akenshi ako baba banakundana pe nkeka ko iyo bimeze gutyo baba bakundana ariko wenda se hari nanone ikintu gishobora kubavangira ugasanga wenda communication ni nkeya. ego akuri ako kantu ka communication hari amakupure amwe n'amwe ajya yibeshya urugero umuhungu mukundana cyangwa se umuhungu dukundana uyu munsi turashwanye nimba dushwanye ubwo ejo ntabwo tuzavugana ngo nuko twashwanye ubundi ntabwo communication igomba kubura ku bantu bakundana mwaba mwashwanye mwaba mutashwanye Mbega no kukubwira gahunda ze Yego. uyu munsi bimeze gutya wenda se ejo mbega niba ari nk'icyahindutse ukamubwira mbega nabyo bituma arushaho kugenda kwibona mukunda. noneho buri urabona nimba wenda urugero nshwanye na boyfriend wanjye urumva tugasipendinga like 1 week tutavugana niko mba nitekereza ko nabaho n'indi minsi myinshi namufite niyo mpamvu nyine relationship aba ari ikintu cy'ibanze mu mubano w'abantu. Ese ura Josiane hari abakobwa cyangwa abatipe ariko akenshi ni abakobwa utekereza salary kumenya umushahara umuntu mukundana ahembwa ni ingenzi cyane ntabwo ari ingenzi. Okay wenda bitewe n'igihe mumaranye umushango kugenda mubiganira ariko nkeka ko nyine abantu bitegura nko kurushinga bagomba kubimenya ati mbibwa aya ngaya none se uri kubona yenda imbere yacu byazagenda gutya cyangwa se mu gihe mu sharing expenses mushaka kumenya muti income igana gutya. Yego kuko akenshi usanga abakobwa nyine ati mutipe aransokana ariko wibuke ko hari n'abakobwa mbere y'uko mujya mu mubano sibyo abanza akavuga sebundi uriya mutipe ahembwa ngahe akenshi aho ngaho kiba cyapfuye nyine urumva ni wa mukobwa ushaka kuza akakurya amafaranga koko pe nese umbwira gute yenda burya niyo y'urukundo ruhari nyine umukobwa arakureba ati umutipe namukunze cyangwa se wenda bikanaterwa n'umutipe niba yari wamwaprochinze mbere akagenda mwiyumva ariko atari batse ahembwa ngahe ako Josiane wibuke ko hari n'umutipe nawe ushaka kujya kudatinga umukobwa ariko yabanza akamubara akavuga azafasha iki muri kariyeri yanjye. Ibyo ni nabyo binagezweho sasa rero abakobwa ubu ngubu kuri iki gihe nabo basigaye bashaka amafaranga ntihazajye n'abantu babeshya ngo abakobwa ngo bakunda amafaranga ngo bakundira abahungu ngo amafaranga n'abahungu nabo baba bashaka umukobwa ati nibura yinjiza ngahe azamfasha iki muri kariyeri yanjye ni iyihe support namukuraho. Abantu benshi urukundo rusigaye rwarabaye business ariko akenshi njyembo ni byiza nuko wenda hari bishobora bake pe gukundana n'umuntu wibaza ngo amafaranga ngahe byonyine mwe mushyize hamwe mugakundana byose biraza bigenda biza n'Imana nayo ibawugisha nyine niba ari amafaranga mukayabona niba ari ubutunzi mukagenda mutunga byinshi. Reka buriya reka mbwire ubutunzi n'amafaranga n'amahoro ni ibintu biba bitandukanye. Mushobora kuba mufite iyo nzu mufite iyo modoka mufite izo business zikomeye ariko n'ubundi ugasanga muri gushwana amadivorce ibintu none se ngubu ndibuka njye hari abantu bakoze ubukwe barakundanye pe ariko gusa wenda ntabwo nabasha kumenya ngo bamara igihe kingana icyo bakundana ariko bageze mu rugo ubuze ikintu bapfuye ko umugeni yari yaremeye ko azazana taburamanje n'akabati noneho umutipe we yari yaguze nyine ibindi byenda intebe zisanzwe ubwo nyine ngo aritegura ati ku munsi w'ubukwe umugeni azaza bizanye ubwo nyine hanyuma ntabwo nzirwa nivuna aza atabizanye urugo kambwira Josiane rutaraniyubaka ahubwo abantu benshi nyine batanduka ubundi akenshi niyo wareba abantu bangana tuvuyeho gato no muri relationship ugasanga umuntu yangundi iyo babajije mwapfuye iki akenshi ibikomeye biza nyuma ikintu baba barapfuye bwa mbere ntabwo kiba gifatika ahubwo ibikomeye bigenda biza nyuma so rero hari ibintu tutagagombye kuba twitaho muri relationship nyine ariko wenda nanone tugereranije nka relationship ya mbere yo mu myaka yo hambere nanone usanga kuri ubu ngubu ngero relationship ndayivuze ko ntiyabagaho kuko ubu ngubu umukobwa arakundana n'umuhungu ku myaka 18, 19, 20 bagakundana gutyo ariko icyo gihe mbere uwagendaga banza batanakundaga n'abagabo wagendaga wagezeyo mwamenyanaga biterwa n'iki nimba ba mama wacu cyangwa ababyeyi bacu cyangwa n'abantu bakuze barashakaga nta bintu bya date bibaye ukajya kubana n'umugabo utazi ugasanga wenda aranakubyaye cyangwa se muranganya
mukabana mukabyarana mugasazana ariko usigaye usanga abantu badatingana imyaka 8 5 bagakora mariage amezi 6 bagatandukana ariko njye numva ko ibi nibyo byiza ariko se tubishyizemo ubunyangamugayo hajyemo ibintu byiza cyane apana kuvuga ngo urakundana n'uyu nguyu ngo nakanaka ndamubeshye mu by'ukuri nta nubwo ari nawe ntabe n'umutima ubundi ibi ngibi ngiye mbona rwose uyu munsi urabona ukuntu bigenda mukabana n'umuntu mwitundaniye wahisemo ni ibintu byiza cyane kurusha n'ubwashi impamvu nanjye mba mbona nyine kubana n'umuntu ariko nanone hari igihe ukundana n'umuntu ugasanga famiye yawe ntabwo imwemera cyangwa ugasanga famiye yiwe ntabwo ikwemera. Icyo cyo ni ikibazo ibyo ngibyo ni n'umwanzuro uterwa n'umwe muri mwebwe niba abona iwabo mu rugo batagukunze wenda ugasanga abari mu rugo ntibagukunze kandi aragukunda iyo agukunda urukunda gukunda ntaho rugaragarira iyo akomeje akagukunda kandi azi ko mu rugo nyine bamurwanya ngiye biramutse bimbayeho byaterwa wenda nshobora kuzana nk'umusore mu rugo akavuga ati uyu nguyu ni boyfriend wanjye wenda mu rugo bagahita bambwira ntabwo tumushaka ntubaza kubera iki mutamushaka sibyo hari igihe bakubwira impamvu yatuma nose ntabwo ibaho se ngo umukunda kuko iyo mpamvu yaba ari none se reka mbanze mubwire wenda byari ikintu gifashe ku muryango we wenda akambwira ngo umuryango we ngo waduhemukiye muri ubu buryo ntabwo ibyo ngiye nabyitaho kuko famiye ye ibitandukanye ariko se usanze none ari nkawe wahemutse wabigenza ute gusa si bishoboka wenda urugero ugakundana n'umutipe ari hanze sibyo uri hano ntabwo uzi background yiwe cyane wamuzana mu Rwanda ngenzi umuntu byabayeho yakundanye n'umutipe bakundana hanze nyine uwo mutipe aba hanze umukobwa uri mu Rwanda noneho umutipe aza nyine barakundana barakubyo umukobwa yagiraga ikibazo cyari cyo cyose umutipe akamwohereza amafaranga bavugana video call ibintu nk'ibyo ariko batarahura face by face baza guhura ako baje guhura uwo mutipe umukobwa amuzana iwabo amuzana iwabo uwo mukobwa ntabwo ahantu yabaga hari iwabo nyine yari muri famiye ababyeyi be bari barabishe muri jenoside yari imfubyi no umu anti wamubonye ahita ahahamuka abonye uwo boyfriend ahita ahahamuka ariko yari abizi imbere ko nyine uwo mukobwa rera uwo mwana rero afite boyfriend hanze yari abizi ataramubona yanamubonaga ku mafoto ariko ubona ari igifoto n'umuntu rega biba bitandukanye ntabwo wabona umuntu ku ifoto se mwahura ugasanga biratandukanye ariko yari we nyine amubonye arahahamuka umutipe agiye abwira umukobwa aramubwira ati uriya muhungu ntabwo mushaka abwira nyine wa mukobwa umukobwa ati se kubera iki kandi umukobwa yaranamubonye gutya yumva aramwishimiye nyine nk'uko n'ubundi yabitekerezaga n'umutipe amubonye aramwishimira nk'uko yabitekerezaga wa mu anti we aramubwira ati ntabwo nshaka kudetingana n'uriya mutipe ntabwo mwabana none umukobwa nibwo yari asoje sogonderi ntabwo mwabana ahubwo genda wige kaminuza umukobwa arabyanga kwa kunyi niyo wishyizemo ibintu byo gushaka nta kintu bari banamaranye igihe none abana bonanye byari byarushijeho none umukobwa avuga ati uyu mutipe azampindurira ubuzima ukumva tugiye gukora mariage tugiye muri Amerika dore ko Amerika nayo ubuzima twese dukunda muri Amerika umukobwa aranga nikumva umukobwa arashinga ahitamo kujya kubana na wa musore famiye itabishaka ubwo ntabwo ngiye kubyinjiramo cyane kuko iwabo w'umukobwa baramwicaje uwo onkure we nyine umugabo wa mu anti kuko n'undi mukobwa yari afite icyo apfana n'uwo mugabo noneho uwo anko waramwicaza avuga ngiye mvukana na papa wawe ariko nimbanze kubana n'uriya musore nyine ubundi uwo musore hari harimo ibikwakundi nyine usanga famiye yakoze jenoside famiye y'iwabo w'uwo musore niyo yari yarakoze jenoside yica ababyeyi b'uwo mukobwa kuko uwo mukobwa we yari akana noneho arangije kumbi n'uwo mutipe nyine we yari abizi yaterese n'uwo mukobwa abizi ntabwo ari ibintu byapfuye guhurira we yari mukuru nyine wenda nk'uko ushaka ufite nk'imyaka nka 21 utipe imyaka 35 akagutereta si bishoboka se ubwo byaje kugenda gute babanye arangije iwabo w'umukobwa baramwicaza baramubwira papa we nyine oncle baramwicaza baramubwira ntabwo ngiye natuma ujya kubana n'uriya musore urumva mu gihe
famiye yaduhemukiye umukobwa akamubwira ariko byararangiye urumva twese turi abanyarwanda arambwira nyine ndabyumva twese turi abanyarwanda naranamubabariye nanakoze iki ariko si kubera iki yabiguhishe urumva ko famiye ye yaguhemukiye kubera iki yabiguhishe umukobwa aravuga ati oya murabeshya uriya muhungu ntabwo famiye ye yabikora ikintu twakundi nyine yari yaramwize neza cyane mba nta kintu cyamukora angije aravuga ati rero njyewe icyatumye ngira ubwoba ntabwo ko famiye yahemukiye famiye yacu kuko ibyo ni ibintu bibaho twese twarababariranye ahubwo ikibazo umuntu utaraje ngo abikubwire agusaba imbabazi nkumva ndagusaba imbabazi ko nanjye nawe nagutabaye bagiye kukwica uwo muntu aramutse ari kugutangira ibintu bibi arangije afata amafaranga uwo mu anko amuhereza miliyoni aramubwira ati ubu nibwo bushobozi bwanjye genda ushaka undi muntu ugukorera ubukwe ntabwo ngiye nagushyigikiye mbega ubwo ni nkaho yari amutwe bari barahuye nyine n'ihungabana urumva arangije ntabwo nyine uwo mukobwa aragenda ajya kubana na boyfriend we kumbi yari afite nyine ahantu bamutemye afite inkovu akiri umwana afite inkovu uwo mutipe aramureba nyine kuko wenda abantu ushobora kuba bakundana bagakora sex bibaho ku bantu batari abana si ari abantu bibaho se none nyine ahita abona ya nkovu imwemeza neza umuntu arimo gutereta ari uwa nyawe ukuntu byarangiye umutipe amuhemukiye urumva byose yaramutwaye muri Kenya amutera inda aramwanga aramubabaza aramwandagaza umukobwa yaranze kwiga kandi ubona Amerika yumvaga ati ntago nacika Amerika rwose rero urumva nyine hari igihe umubyeyi ashobora kukubuza umuntu ntutwarwe n'amarangamutima y'urukundo ukabanza ukanariza ukavuga se kubera iki urumva iyo uwo mutipe aza akamubwira ati sorry njye naragukunze ariko famiye yanjye yahemukiye niyo yishe ababyeyi bawe nta kibazo cyari kuba kirimo n'ubundi anatangira kumutereta yari afite gahunda we yaje kumutereta hari cyari kibyihishe kuko yaranabimubwiye arambwira ati ese uteka ko ari ibintu byapfuye guhurira nakugusanga ku mbuga nkoranyambaga nkakwandikira ati uri kumva njye naravuye muri Amerika nkatsa tike yanjye ngo nje kugukunda njyewe kandi imagine yiteranyije na famiye ariko famiye burya ihora ari famiye ndakeka ko yasubiyeyo nyine n'ubundi bakabwakira uzi ko utandi wasubirera igihe ari mama wawe na papa wawe banyawe akera abantu bakure birababaje wenda hari umubyeyi akubuza umuntu afite impamvu yego ariko n'igihe itanumvikana ariko iyo wenda byari binateye ubwoba yaza ni uko ubwo yatekereza akaba ati buriya ndashaka kujya kuba siteti ntabwo najya ribika abantu mwe mushaka kugenda hanze vuba cyane hanze oya ntabwo hanze ari habi ariko nanone yego ugomba kubanza ukitonda kuba ati se ngiye hanze koko noneho byongeye n'ababyeyi ntibiri kubyumvikanaho neza ndende ndi kumva aricyo kintu cy'ingenzi cyane cyatumaga arushaho kumukunda ariko nanone burya iyo umuntu yanaje wanamubonye ntabwo byo uba wumva nyine ari ibindi bintu kandi rikakubwira hari ukuntu umutipe ashobora kuza kudetinga cyangwa nawe umukobwa ugakundana n'umusore as long as ukamubwira wenda iyo umutipe aje kugutereta sibyo ukamubwira ngiye mfite boyfriend akubwira nyine amahirwe byanze amahirwe nigaragaza we akora ibintu birenze ibimurimo ukabazi ko afite competition ariko undi musanzwe murimo wamubwire se ngo hari umuntu nagutenda oya ahubwo uwo nawe abikora gutyo nyine ngo warimo ngo arakugutsindira niba ari iyo birangiye ndunabyemeye umwemereye uvuga ngo bya bindi byose bigenze gahoro akirara ugasanga ariko mbere abo ngabo n'ubundi se abo baba bashaka gukompeta akenshi n'ubundi nabo baba ari babikabyo ako tutirengagije ko hari igihe succeedinga bakabana kuko reka nkubwire njye wenda urundi rugero naguhereza hari umukobwa ni umushuti wa sister wanjye yakundanye n'umutipe imyaka 8 ariko muri iyo myaka 8 afite undi mutipe umutereta akazajya amutereta nyine akamubwira wapi ntabwo byashoboka murabizi umundana na kana we yaranabizi noneho bavuga ko nayo tube best friend besto kumva niba nibyo barakunda niba binshuti hahandi yajyaga amuhamagara akamubwira ati
uwo mutipe akamubwira izina ry'uwo mutipe akamubwira ati yambabaje uri kumva ndi kumuhamagara urumva uburyo bari barabayeho inshuti akamubwira nasanze ariko rating kenshi yavuyeho ntiyamamagara ntakimbwira gahunda ze tipe akamubwira ati sorry nyine wowe mucishe make wasanga ari guca mu bihe bikomeye nawe umwumve ibintu nk'ibyo kandi yarasha amutereta akamwihanganisha akaba yambwira ati sha boyfriend wanjye yarwaye akamuha tike akamubwira ajya kumureba urebe ikibazo afite finally byarangiye rero babana ngibyo ndabyemera kuko urumva batangiye ari ababesto ntabwo ngo yaje avuga ngo ho yango reka ngo matane ngo mama yiwe ngo reka nigaragaze nta bikabyo yari afite ubu yanaze yacishije make ariko ndaraje ko yango reka nigaragaze n'ibiri uravuga uti yamaze kwigaragaza aragiye boyfriend ntabyumva ubwo si bwo ko urumva ni ikibazo ntabwo manuka ko njye ari urukundo gusa nanone hari abantu batekereza wenda ukabona sinzi impamvu nyine wenda ukabona nk'umukobwa n'umuhungu barakundana ariko n'umukobwa wabivuze mbere sibyo nyine ugasanga hari n'abatipe ashobora kuba ari ashamed yo kuvuga ati kugira ngo nkundane na wenda na Tesi niwe wabimbwiye sibyo Tesi niwe wateye iya mbere kugira ngo dukundane we ubona nyine kuba umukobwa yakunda umutipe akabimubwira ni byiza ariko nanone n'uwo mukobwa nawe n'uwo muhungu nareke kubigenderaho ngo usange yigize akaraha kajya he ngo niba bibwiye n'ibiki byose ntabimwubahire niba koko amukunda ntabimwubahire niba kandi nabwo abibyanze ntabyanga birangire hari n'abakobwa nyine ushobora gusanga yakunze umutipe akavuga ati ubu yamfata gute mubwiye ko mukunda gusa ngiye kurwanya ni ikibazo nyine ni no mu muco nyarwanda biragora akugereka mu bwiza ntabwo nakunda umutipe ngo wabimubwira nagende nkamubwatumva nashize rwose byo gushirabira kandi naranashize nabyo nabibwira ko nashize none sereka bana ibyo kuvuga ngo wenda ngo mu muco ngo nta mukobwa ngo wabwira umutipe kamukunda kaba yamukunze se kubivuga nibyo bigoye yindi bundi mu muco nyarwanda wari uwa kera ibintu hari igihe biza ingendo izana ibyayo byereka mubwira ibintu bihindura wenda ikibazo ni uburyo wabivuzemo cyangwa se nk'uko n'umutipe byabo yaba nusubire kabazi n'abatipe reka nabo kubivuga biva kure n'abatipe biva kure reka kandi ubundi reka mubwira ntabwo ibintu ari foromire ubundi hari ahantu byanditse hari umuntu wazana igitabo cyanditseho ngo iri tegeko rya kangahe ngo rivuga ku mukobwa ari kuvuga ngo usibye kubyimva mu buryo niyo mpamvu umukobwa wakunze umutipe wabimubwira ukamubwira ati rero njyewe naragukunze kumva nkuko natwe bashobora kuza umutipe akubwira naragukunze nawe wagenda ukamubwira ati kandi nawe mana yanjye abivuga we ye haba we abivuga nyine ari ibintu bigoye byamugoye cyane ariko njyewe nkunda abantu bakundana nta ntamwe bigiye aho ngaho bikagenda bikomera bagashiduka neza ugasanga urumva ugasanga bose nta n'umwe wabwiye undi kamukunda ariko barahamagarana bandikirana SMS umwe amenyesha undi gahunda y'umunsi umutipe akagufuhira atarakubwiye ko agukunda kandi nawe ukamukundanye ikindi kandi wenda niba ukundana n'umuntu ntabwo niba umubwira ngo aba ex bawe cyangwa se abo mwakundanaga mbere usanga ko kandi nyine ngo kanaka nta wamuvuga neza muvuga nawe uhora uvuga izina n'ibigaruka ntabwo ari byiza gukomparinga umu ex wawe n'umuntu muri relationship kandi reka ubundi igihe cyose habaye gukomparinga uratsindwa ubu se we yicaye akagukomparinga nawe si ibyo se shanda ukuri aba ari bibi cyane nyine gufata umuntu mukundana ukamukomparinga umuntu mukundana mwakundanye sori aba ari ahahise hamwe ariko aba ari uw'uyu munsi byacamo akaba n'ejo hazaza bitacamo nibyo neza pe rero reka ndizera ko mwakomeje kuryoherwa n'ikiganiro abakobwa bafite aba boyfriend n'abahungu nabo n'aba girlfriend babo ndumva hari mwagiye cyo bivugaho ese koko uyo ukundana n'umukunzi wawe umwereka mu rugo umwereka inshuti zawe bigenda gute ni kuri ako kantu ahubwo hari igihe usanga abantu bakundana ariko umwe atari proud y'undi si bibaho ugasanga nyine ari ashamed yo kuvuga ko bakundana ibyo bintu bijya bibaho kandi nabyo uno mukundana nawe hari aho bibona ati kumbona nta wundi mu nziranye nawe ari wenyine tuzanye abashuti be simbazi azi kubura umuntu mukundana ukaba udafite n'umuntu n'umwe wamushakaho agakora sida agasipendinga like 1 week
nimero yiwe itabaho utazi iwabo utazi ngo namusanga utazi ngo namubaza nde ubundi ngiye kuntu mba mbyumva nimba umuntu mukundana utari proud ubundi kubera iki mwakomeza nyine sinicyo nta nubwo unese uko kumukunda umeze nk'uwo kuko n'ubundi umukunda by'ukuri utekereza ko biciyemo mwazabana nicyo cyatuma utaba proud ariko nyine ukundana n'umuntu utari proud expect ko wamenya birabavangira ugasanga nawe ntabwo yishimye kandi ko rwose arabibona ntabwo wayoberwa umuntu udaterusha tugenda tugana ku musozo rero ndizera yuko mwakomeje kunogerwa n'ikiganiro twakoreye unite si ndakeka tuzagaruka ubutaha turi kumwe ndetse wakoze kubana natwe kandi ndizera yuko umuduye komenti tuvuga ati twakira umukobwa mwiza cyane njyawe mwabibonye ubutaha turi kumwe rero dutegereza kandi gasaza tuzaniye ku bitekerezo bye byiza cyane twumvishe namwe turabakunda cyane kandi tubahorana ku mutima turabazirikana nakagaruka